그리스도 쪽으로 나만 못했지 저리로 예산 중간이 저리로 몽골에 이래 닿지라 나무 수가 나와 있지 나의 주라 우리는 기다리었다 Igitambo cy'Ukaristiya dusenga Imana Nyagasani tugira tuti ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amina. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe. Bavandimwe tuje kuri uyu munsi wa munani ni ukuvuga ingingo nterahirwe tuzazigezeho ku munsi wa munani ni ugutekereza ingingo nterahirwe tuje gutura Imana Nyagasani uyu munsi dusabira umuvandimwe wacu Esperance Mukashema n'umuryango we dusabira kandi abanyarwanda baguye bose muri mu bwicanyi ndengakamere bwishe abahutu n'abatutsi kubera abantu bari bagamije gushaka ubutegetsi uyu munsi ndabasaba ngo turebe abahanga n'abahanzi bahagarariwe na Rugamba Sipiriyani na Kizito Mihigo Bahati abandi bose benshi tuzi babahanzi bagize icyo bakoreye igihugu maze tubature Nyagasani kugira ngo bakiriwe nk'uko badusigiye ibihangano byabo dukomeze tubigendereho nk'ubutumwa bwabo nk'ubutumwa nk'ubuhanuzi badukoreye kwanga ibyaha byacu kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana duture igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye Nyagasani Yezu wowe buhanga budahangarwa buhanga budashira bw'Imana igihe cyose tubuze ubuhanga bwo kuduha ubutabera n'urukundo muri iyi si mu buzima bwacu Nyagasani tubabarire Nyagasani tubabarire Kristu Yezu wowe uduhamagarira kugira ubuhanga no kumenya gusaba imbabazi no kuzitanga igihe cyose twanze kubabarira cyangwa tukanga kwibabarira twebwe ubwacu twigishe k'Imana ko nyiri imbabazi yazitwanduje Kristu tubabarire Kristu tubabarire Nyagasani Yezu wowe ubana natwe kandi ukaduherekeza muri ubu buzima awe tugeze mu bugingo bw'iteka amena dusabe Nyagasani Mana ihoraho nyirubuntu nyirimbabazi wowe uzi ibyo dutekereza ukamenya ibyo twifuza muri ubu buzima tega amatwi asengesho utuwe n'umuryango wawe hirya no hino aho dutuye ku isi dugusaba igihugu gifite amahoro dusaba igihugu gifite urukundo n'imbabazi dusabira abanyarwanda batuye isi yose kugira ngo twige kubabarira tubisabye twizeye ko twabihawe kuko byose twabisabye ku Yesu Kristo umwami wacu amina dutege amatwi ijambo ry'Imana Isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga Nimukunde ubutabera mwebwe bategetsi b'isi muzirikane Nyagasani mu buryo buboneye
umushakashake n'umutima utaryarya kuko yiyereka abantu batamwinja akigaragariza abatamwima ukwemera kwabo koko ibitekerezo bitaboneye bicisha ukubiri n'Imana maze nyir'ububasha akamwaza ibipfamutima bimwiyenzaho ubuhanga ntibwinjira mu mutima ugira nabi ntibutura mu mubiri ushikamiwe n'icyaha kuko umwuka mutagatifu wo ujijura uhunga uburiganya ukagendera kure ibitekerezo bihubutse akarengane kaba gahingutse ugapfukiranwa ubuhanga ni umwuka ugwira abantu neza ariko ntibiwubuza guhanira umuntu amagambo ye atuka Imana kuko Imana ariyo imuzi wese uko yakabaye igacengera umutima we ikurikije ukuri kandi igatega amatwi amagambo amuva mu kanwa ni koko umwuka wa nyagasani usendereye isi maze ubumbatiye ibintu byose maze wo ubumbatiye ibintu byose ukamenya n'ibivuzwe byose twakire neza ijambo ry'Imana dushimiye Imana Zaburi ni 139 Uhoraho aba hose kandi akamenya byose Uhoraho aba hose kandi akamenya byose Uhoraho undeba mu nkebe z'umutima ukamenya wese iyo nicaye niyo mpagaze byose ubizi imigambi yanjye imenya mbere y'igihe iyo ngenda niyo ndyamye byose uba ubiruzi neza imigenzereze yanjye yose nta na kimwe kigusoba ijambo riba ritarangira ku rurimi woweho uhoraho ukaba warimenyekane ryose ariko imbere ari imbere ari n'inyuma yanjye hose ubuhari maze ukankwishyiza ikiganza cyawe bene ubwo bumenyi bumbera urujijo ukandenga burajimije ihabu ku buryo ntabasha kubushyikira najya hehe kure y'uruhanga rwawe nahungira hehe kure y'amaso yawe naho nazamuka ku ijuru ubuhari naho narigita nkaryamye kuzimu ubuhari naho namera amababa hayo umuseke weya maze nkajya kwiturira ku mpera z'inyanja naho ngaho ukuboko kwawe niko kuhanjyana indyo yawe ntigira ubwo indekura uhoraho aba hose kandi akamenya byose kandi akamenya byose Hallelujah. Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka nuko Yesu abwira abigishwa bati kuvuza ibigusha abantu mu byaha ntibishoboka ariko hagowe umuntu biturukaho ikiruta kuri we nuko bamuhambira urusyo ku ijosi bakamuroha mu nyanja
ataragira uwagusha muri aba batoya murabyitondere umuvandimwe wawe nagucumuraho ubimuhane ukomeje maze niyicuza umubabarire ndetse nagucumuraho karindwi mu munsi akakwitwaraho karindwi avuga ati ndabyicujije uzamubabarire nuko intumwa zibwira Yesu ziti twongerere ukwemera nyagasani arabasubiza ati iyaba mwari mufite ukwemera kungana n'impeke y'ururo mwabwira iki giti cyarobobera muti randuka uje kwitera mu nyanja kikabumvira iyi ni inkuru nziza ntagatifu mbavandimwe nkuko tumaze iminsi tubizirikana kuri uyu munsi wa munani tugeze ku masomo asa nkuko akomeye dutangiye igitabo cy'ubuhanga ni igitabo mu by'ukuri bitirira Salomoni cyangwa se dushobora kwitirira n'undi mwanditsi ariko wakundaga ubuhanga kuko hari abavuga ko gishobora kuba cyarandikiwe mu Misiri muri Afurika y'Amajyaruguru aho bari batangiye guhura na filozofiya y'Abagereki bashaka kureba ubuhanga ubwo buhanga na Sophia la sagesse aho bwaba buturuka bagushushanya n'Imana uyu munsi baratubwira ko gukunda ubutabera no gukunda icy'Imana itegeka ari bwo buhanga ubutabera ni iki ubutabera ni uguha buri wese icyo tumugomba kandi tukakimuhera igihe tukimugombera ubutabera ntago ari bwa bundi bumeze nk'ubw'umubirikira hari ubwo njya nita ubutabera bw'umubirikira ubutabera bw'umubirikira bumeze gutya nashaka kukureba nkakureba gutya kugira ngo ubone wewe wajya kundeba nkagira gutya kugira ngo ubone akadomo ntumbone kuki nahindukiza kugira ngo ndebe neza kugira ngo nawe umbone ibyo rero ndagira ngo tubirebeho twiyerekezaho ubutabera iwacu mu Rwanda bwabaye nk'umwenda udozwe n'ishyaka rigeze ku butegetsi ugeze ku butegetsi n'utubwira amateka uko abishaka akatubwira uko dusobanura amateka akatubwira uko dusobanura ukuri akadusubwira ugasanga mu Rwanda nk'uko hari umuntu w'umunyamateka witwa Jean Paul Chrétien wavuze ngo mu Rwanda ntibigisha amateka ahubwo mu Rwanda batoba isoko y'amateka ibyo byo gutoba isoko y'amateka rero n'ukwanga ukuri nibyo tugomba gutangira kugenda twirandura mu mitima yacu tukabirandura mu mitima y'abacu kugira ngo tuzakunde ukuri mama Esperance yarabitweretse ubwo yangaga byose bamuhendeshaga ubuhenda abana ngo yibagirwe umwana we bishe Esperance ntigeze yibagirwa ko interahamwe zamwiciye Esperance ntigeze yibagirwa ko inkotanyi zamwiciye bose abicanyi yabitaga abicanyi umwicanyi wese n'umwicanyi ahava akagera nta mwicanyi mwiza urupfu nicyo kibi kiruta ibindi baba bazize jenoside n'abajize intambara n'ubundi bwicanyi nk'uko Kizito yabitubwiye bose tugomba kubamenya n'abavandimwe bacu tugomba kubasabira kandi n'abaho bicaye baradusabira zaburi nziza cyane ntagatifu twumvise y'ijana na mirongo itatu n'umunani cyangwa se ijana na mirongo itatu n'icyenda mu zindi zaburi aho byanditse ko byanditse iratwereka ko nyagasani azi ibiri mu nkebe z'umutima ntacyo twamukinga ntacyo twamuhisha dushobora kubeshya abantu dushobora kubeshya abaduturanye ariko Imana iratuzi imbere n'inyuma uko dukeka uko twiyizi ituzi kuruta uko twiyizi tureke rero nyagasani atwigarurire tureke nyagasani atuyoboze ijambo rye atuyoboze inkuru nziza ye atuyoboze amasengesho n'ibindi byose tunyuramo indangagaciro za Kiliziya ihora itwigisha ivanjiri nziza twumvise iratwereka noneho ibintu nka bitatu icyambere ibyaha birashoboka twese dushobora kugwa mu byaha ibigusha abantu ntibibura kugwa umuntu wese ashobora kugwa njya nkunda kubwira abantu ngo kugwa umuntu wese yagwa ariko guheraho waguye n'iby'igiti cyangwa n'iby'ibintu ntabwo ari iby'abantu umuntu yaguye arabyuka ibyo nibyo biranga ubumuntu
kubyuka ni ikirero nibyo Yesu atubwiye ni kwa kumenya kubabarira no kutagusha abandi mu byaha ngo nugwa mu byaha ushake ko abantu bose basa nkawe nuwiyanduza ushake ko abantu bose nabo bakiyanduza niba wanduye ushake ko bose bakandu niyo Yesu atubwira ngo baragowe abagwa mu byaha bagashaka no kugusha abandi mu byaha ahangaha ndagira ngo rwose tuhazirikane dutanga n'ingero zifatika muribuka mu minsi ishize umusaza bita Tito Rutaremara yohereje twita igitero nyinshi cyane avuga ibinyoma avuga amangambure avuga amagambo umuntu w'umusaza nkawe atavuga abeshya abantu kumugaragara birangiye haza umukobwa nabo nguba muri muri kiriya kigo cy'uburezi rebu ikigo gikuru gishinzwe uburezi avuga ibintu bitigeze bibaho ngo mu ishuri mu Rwanda iyo bigishaga ngo baravugaga ngo abaho ngabatutsi ngari 10 ngo kica batanu hasigara bangaye ibyo bintu sinzano yabyumvise ubwo busazi buri mu Rwanda sinzaho babukura ibyo bipindi sinzaho babikura ibyo binyoma sinzaho babikura muhaguruke turwanye ikinyoma turwanye ikibi kizitaragwa ngo nubwo ikibi gifite imbaraga ntitukibagirwe ko Imana yanesheje Yesu ku musaraba yanesheje ikibi umusaraba wa Yesu utsinda ikibi kandi uzakomeza udutsindire ubu niteka ryose akatubwira ati kugira ngo mwebwe muzabigaragaze nimugaragaze ko muzi kubabarira kizita ati ntibazavuge gusa ngo nabicanye gusa ahubwo tuzabereke ko tuzi kubabarira umuvandimwe nagusaba imbabazi umubabare niyo yagucumuraho inshuro karindwi umubabarira abatazi kubabarira nuko nabo ubwabo batibabarira banze ubwabo wibabarire numenya kwibabarira uzamenya kubabarira abandi uzamenya iyo no kubabarira Imana kuko hari igihe Imana tuyibabaza tuyibaza ngo nyagasani kuki ibi ngibi ari igihe byabayeho ahubwo se kuki aterwe byabayeho nyine ibyatubayeho ibigenda bidura nabyo tubaho byose nuko Imana idufiteho umugambi ibishaka kubitwigishirizamo kizita ati umusaraba Imana si iduteza ibyago ariko iyo yemeye bikatubaho bitubera inkuyu ikaduhanagura tukaba beza kurushaho kugira ngo tunogere Imana n'u Rwanda rwatubyaye n'iyi si dutuyemo n'abandi bantu duturanye dusabirane kuri uyu munsi kugira ngo uyu munsi wa munani koko utwinjize mu isengesho ry'ukuri ryuzuye isengesho ridutera hirwe ritujyana dukomeza kuzagera kuri ya minsi 30 tuzayisoze tumaze kumva gutanga ubutumwa bufatika gutanga ubutumwa n'abandi bose bagomba kumva ko dushaka u Rwanda rwigoroye n'Imana rwiyunze n'Imana rwunga abavandimwe rwunga abanyarwanda rutagira abo ruheza rutagira abo rukuririza rutagira abo ruhungeta ngo rugire nabo ruha ubuhenda bwenge dusabe Nyagasani atubohore kandi aduhe ijambo rye ritugira abashya Nyagasani Yesu nabane namwe tugiye gukomeza dutura igitambo gitagatifu
nsabe kugira ngo igitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyira imana data ushobora byose muganga cyane kugesha izina n'isingizo n'ikuzo kandi tugira akamaro kikagira na kiliziya yose ntagatifu nyagasani mana nyir'ubutagatifu akira amaturo umuryango wawe guhereje n'urukundo icyubahiro n'umutima kandi wicuza umutima usaba imbabazi umutima ubabarira kugira ngo ijambo ryawe rituvugurure turusheho kuba bashya tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu abane namwe nawe kandi muhorane werekeze imitima tuyerekeje kuri nyagasani dushimire nyagasani imana yacu birakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngomba kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mana ishobora byose ugahoraho iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu wowe wakunze muntu kuva isi ikiremwa ukamukunda kugeza ku ndunduro n'igihe acumuye ntumutererane ukamwemerera kumucungura igihe cyose ukamwohereza abahanuzi bawe kugira ngo bamwibutse ko wowe mana uri buhanga budahangarwa kuri imana y'urukundo kandi igihe rwose nanjye n'umutima wohereje umwana wawe kugira ngo werekane ko ibiremwa waremye bitagomba guhera mu cyaha n'urupfu nuko nyagasani Yesu araza aratuvugurura aratubumbabumba dusubiza mu murongo atwigisha ko kugukunda nyagasani birenze gukunda ibintu no gukunda amafaranga kukubaha no kugukurikiza n'ibyishimo bya mwene muntu kubera iyo mpamvu turagushagaye nyagasani tuje kukuririmba ubudahwema tugira tuti nyir'ubutagatifu ijuru n'isi ko kuri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none mu byo wacu turagusaba ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo maze ahitagatifu kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwami wacu ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo yafashe umugati aragushimira arawumanjura nuko abereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro mu biganza nanone arashimira nuko aheza abigishwa bavuga ati nimwakire maze mumuho muze iyi ngiyi koko n'inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi izahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza wawe nyagasani tugahamya izuka ryawe noneho nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutunga tutanga ubugingo kandi tugutuye iki gitambo kizima gitambo kitagira inenge igitambo wo bwawe wategura kiliziya yawe hostia ntagatifu na divayi y'ibiganza by'umuryango wawe nyagasani tubigutuye tugushimira yuko waduhaye uyu mwanya kugira ngo twibuke inshuti n'abavandimwe kugira ngo twibuke kuri imana y'amahoro uri imana y'urukundo uri imana ikunda kiliziya yawe nubwo umwanzi shitani ashaka igihe cyose gukomeza kwangiza ibyiza wakoze kiliziya yawe turayigutuye nyagasani tugutuye papa wacu Francisco tugutuye abepiskopi bose cyane cyane abepiskopi bo mu Rwanda kugira ngo bumve ijambo ryawe bahinduke bagukurikire nyagasani ntibagire uwucishe bugufi n'umwe bagusha mu cyaha bagusha mu kubacira imanza
wibuke abasaseridoti wawe abihaye Imana bose kugira ngo bemere kwitandukanya n'ikibi bizirike ku cyiza nk'uko bavuze ko bashaka gukurikira Yesu no kumukurikiza ntibatatire icyo gihango cy'ivanjiri nyagasani wibuke abo twaturi iki gitambo bose tugusaba uyu munsi Esperance Mukashema umuryango we wose nabe bose bakwitabye wibuke abagwiga kurazo bose wibuke abahanzi bose nyagasani tubagutuye tubikuye ku mutima bahagarariwe na Rugamba na Kizito Mihigo bakiri wawe bakomeze bagutaramire bakuririmbire baneze abo mu ijuru bumve ko mu Rwanda hari amajwi meza haturuka atari imiborogo gusa itabaza ituruka Rwanda nyagasani natwe twese abana bawe b'abanyabyaha niturangiza uru rugendo uzaduye gushagara umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo w'ikibeho wahisemo kubonekera mu Rwanda kugira ngo twigishe ko tugomba kwirinda kuko kwemera n'ubuhakanyi byari bigiye kuza biri hamwe byombi tugutuye amasengesho tuyanyije kuri zo kumutagatifu umugabo w'uwo mubikira ku ntumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakunyuze uko byagiye bisimburana nuko hamwe na tuzagusinye tukurata ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina yawe Imana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose ubishyikizwa na Kristo ukabihabwa hamwe na ukabihebwa muri we mu bumwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka twabibwirijwe n'umukiza kabidutegeka dusenge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe ryose ingoma yawe Nyagasani turakwinginze dukize ibyago byose biri mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere dukize ibyago byose turinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire no kuza kumukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntibite ku byaha byacu ahubwo ite kwemera kwa Kiliziya yawe maze kubushake bwawe iyo amahoro kandi wumvire mu bumwe wo ubaho ugategeka iteka ryose nimugire iteka amahoro ya nyagasani ntama w'Imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'Imana ukiza ibyaha by'abantu Yesu turahirwa twebwe twese abatumiye ngo dusangirire ku meza ya nyagasani tumuhabwe buroho tumuhabwe kandi mu ijambo rye dore ntama w'Imana dore ukiza ibyaha by'abantu nyagasani simwe kwizera mu mutima wanjye ariko umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo bituragire bizatubesheho bitugeze mu bugingo bw'iteka amen kwavuga rya sengesho ryo guhazwa buroho isengesho ryo guhazwa buroho munsi y'ibirenge byawe Yesu wanjye ndagupfukamiye kandi mbikuye ku mutima washegeshwe kandi wihana ngo usabye imbabazi nemeye ko jyewe wese ndi nk'ubusa busa imbere y'ikuzo ryawe rihebuje ntacyo ndi cyo ariko ndagusenga mu isakramentu ry'urukundo rwawe ndakuramya muri ukaristiya irenze imyumvire n'imivugire
ndifuje kukwakira mu byumba byose by'umutima wanjye ukennye kandi ukeneye impuhwe zawe ngutuye roho yanjye kugira ngo unyuzuzemo umunezero wo kuguhabwa mu masakramentu yawe ndashaka kubana nawe no kukwakira uroho ngwino usange kuko nanjye nje ngusanga yewe Yezu wanjye urukundo rwawe ni rugurumane mu buzima bwanjye bwose haba muri ubu buzima yewe na nyuma y'urupfu ndakwemera ndakwizera kandi ndagukunda kuko ibihe bizahora bisimburana iteka amen dusabe nyagasani mana tugushimiye umubiri n'amaraso by'umwana wabaduhaye kugira ngo bidutungire ubuzima ndetse n'ababihawe buruhu bakomezemo iyo ngabire yawe abazakurikira iki gitambo cy'ukaristi uzabasakazeho umugisha n'imbabazi n'ibitangaza byawe Kizito Mihigo na Esperance bakomeje gukora bikomeze bimenyekane muri iyi si nyagasani akira amasengesho tugutuye twizeye ko wowe ubwawe uzatwuzuriza n'ibyo tudashobora gutinyuka kugusaba kubwa Yesu Kristo umwami wacu amen ndakuramutsa Maria ujine morani morani mwamikazi wa kibeho udusabire nyagasani Yezu nabane namwe namwe kandi murane ushobora byose naduha umugisha Imana Data na mwana na roho mutagatifu amen tugume mu mahoro n'ibyishimo bya Yesu Kristo dushimye Imana twanye n'abarazuruko murarugire intego mwese aho mujya hose babe umuta kumwiza uwo rubarangarama mwari nani niragire ikibaka abone bibagora bishaka gutambamira urwo rukundo murare maso hatagira umwanzu bacamo icyanzu murakomeze mutwaze ntabwo nzabahana nzahorana namwe simbura ibibarwanya wa mwanzi w'icyatwa ujya ubakurura mu cyaha bitijanja mwimure mure mwimure naratsinze n'imikurukundo ntiyagire ikibaka twanye n'abarazuruko murarugire intego mwese aho mujya hose babera umutako mwiza uwo rubarangarama mwari nani ntiyagire ikibaka ne cyane mumenye kundara umwanya wanjye niba guhinda kandi umusanga ntukabikangwe
Ujye umpamagara nanjye nze tujye tujyana. Niyashira imisozi igorora umurego. Niba kandi usanga ari ujye umuhunga. Ujye unyamaza nkuvure nawe urumva urwaye. Muhumure naratsinze n'imikuru. Yeah, I did it, yeah, I